ako mbega ukuntu yagatangiye kotwa na buri umwe umwe wese. Havesi wimumvugira impande, uramenye ntuze kuvuga izina yago udatuma ari ibiza kuza kunshaka iri kumbaza ngo kuki mwavuze kuri iyo gatsindwe n'Imana. Ubu urarebye usanga aribu yazi kubaza yago ugize ngo iki yago sakorera igihugu ngo nagakorera igihugu hanyuma se kuri kuvuga ngo yatangiye kotutwa na buri umwe umwe wese byagenze gute. Hanyuma se ubutuvuge yuko utajya ujya ku mbuga nkoranyambaga yamamaye mu mafuti da cyae. Havesi umwana ngo atabaguye yamamara mu mafuti yago ntabwo bishoboka. Yifashe yamamara mu mafuti yiyibagije ukuntu yavuye tabaguye azajya akururuka ku modoka. Ariko noneho rubanda rushira ubwoba ngo yamamaye mu mafuti. Aha ubyumvishe neza, yamamaye mu mafuti da. Tekereza aho uri kwigira kuri YouTube ugiye kwirebera udukoryo sha abana baba bifitiye udukoryo ntabwo inkuru zose ukubitana nazo. Yago n'ababakinnyi binuze ngo bajye hadi bandi bose ugize ngo umva noneho kugira ubyemere rero. Hari abantu bihaye kujya bipostingishwa ngo babiginaji koribu yabisobanuye neza. Mwese mukomeje kwiyita ayo magambo ngo big energy ko muri bumusange yora. Reka ndarengana wa bovisi kose ganishi sinyo posting ibyo bintu ngo babiginaji ahubwo babiginaji mwese nawe urimo bagutwarane nabo ngaho kuko buriya ngiye nubwo utanzi nitwa wabo ubwo iyo nshatse kubivuga bavuga wabo urumva umuntu wabo umukunzi wabo buri kimwe cyose cyabo wabo urumva. Abo babiginaji rero babakurikiza inde yago babajyana hehe uko yahungiye hehe muri Uganda na bamwe babiginaji bete babajyana hehe babajyane muri Uganda urukumva. Kandi njye mvuga nkubwire ntuzibeshye ngo unshyire mu rutonde rw'abantu bitwa ababiginaji. Reka njye nitwa wa Bovis Scott Ganish. Hanyuma se kumba nutangiye gupapa hato mukanyura ruve una ninyari hawe ribu irazi gukurikirana ikubaza iki gushaka hehe. Niyo wakitwa big energy ubundi suriya ko yitwa pondati ni ari pondati ugize ngo iki uwe muhuriye big energy ubundi zicyari cyo cyae. None ndapapa ndapapa warutangiye kuntera ubwoba ngo baraza ngo ahubwo ndi kwikanga ribu giye kuza ngo ribu ngiraza gutwara ngo aba big energy cyae. Umva nkubwize ukuri njye sindi mu big energy impamvu rero burana ndangiye gututira urabizi ko urubyiruka kantu kose kabaye continue ngiye kuvugishwa n'amwe kubera aba big energy akantu kose kabaye turakabona kuri internet nazo tukagakora urabona urubyiruko twari twarashiriye mu bintu byiswe ngo aba big energy aba big energy yagoranye no kutwandaza uramenye. Nigeze kukandika rimwe ririmwe gusa kandi warakabonye nigeze kubona guhamayirike uzi umva uzambabarire ntuzabivuge yuko nanditseho big energy batazambarira muri abo ngabo. Ariko nanone tujye tuvuga ibintu dusubira ibintu ndetse yindi yago nawe yarakosheje none wakubitaho none uramujama ngo ni jihadi gashwingi iriya bifu yabo ni ubufu. Reba yago atangiye kwishyira monde atangiye kwishyiramo Bruce Melody yishyizemo Bruce Melody yishyiramo sikayitu sumuzi sikayitu uramuzi muzi nyine uramurezi niba muzi urumva abantu bose yago yatangiye kugenda agira iki abishyiramo gaci yishyizemo undi uyu munsi kono Bruce Melody uyu munsi uramu jihad no rero niwe watangije beef yose jihad niwe watangije beef yose none uyu munsi yageze kuri inde kuri si coffee acha na cyane je rero kankubwire continue ha kubundi ni gute umuntu yamamara kuri buri buryora yamamarira mu kweshyira mu bandi mwerehe ngo uyu noyo dufitanye beef ko tujye dusubira ku bindi je ntuze reka mbanze reka nje wenzinga tufibagiwe wambwa ngo nabasabe turashize none sabe ariko no sabe bose nabayirene irene muri inda hatu bose ngo bafitanye beef bose bafitanye beef cyamamare gifitanye beef nabandi iki cyamamare se yago poni ndate ni cyamamare umwana watabagwe ni cyamamare bajye babyemera ariko ni gute umuntu bavuga ngo nahagaze kuririmba ngaririmba jwigira wowe umuntu wowe wabwo waragiye kwishura inyo proje yawe ukayikora ukayishyira hanze umuntu agahita avuga ngo jwigira hanyuma se Bruce Melody aririmba gute yumvishije afite kariya kajwi atansiyo sha Bruce Melody arahogoza n'agajwigira rero niba riri ahogoza itone manze nkubwire niba ahogoza koko sibyo niba ahogoza yengeye kukubwira ijambo rimwe rivu nushaka kuvuge natanu niba ahogoza ibyo biramureba afite ukuntu ya creatinze content yiwe nayo ngo afite ukuntu ya creatinze content yiwe niba mureka jwigire no creatinga content ye ko byamunaniye
Indabyana mwese. Nakora ibiganiro kuririmba si. What? Ariko te kubera iki? Iyo yakoze indirimbo nirebwa. Hey! Nibirebwa nabakene abo ngabo birega nkugire abantu nago bagikubira. Yego ntabwo nago uri mu. Niyo wabujwigira nkurugi barakureba. Barakureba nyine. None. Nero nta mpamvu yo kugira ngo umuhanzi mugenzi wawe. Umuhanzi mugenzi wawe yifata kuvuge ngo urajwigira wa urajwigira suri. Uriya nange nubwo ntaramamara. Murusha kuririmba ahubwa nyitege. Indwe sho kuririmba yagopo ni data anyiteke koko mugambe we manasu we jo ahubwo bavuge yuko babonye yizaniye akaririmbo keza kagiye kubakoma bagahita bagira oya reka nkubwire yaririmbye amagambo meza ariko indirimbo ntakari nziza yarara here man akari nziza gute se ntagi noretse burandi kuri abaririmba iyo bayiha nka dorokasi na vestina basa akabari wiririmba ugize ariko abantu bagira none kwanze nanyi ndabyemeje iri ni ishari ni ishari nese wakurusha kuririmba baze ninde yago kubera afite ubushobozi arandusha akurusha amafaranga ntaga kurusha kuririmba kubera nase umva nyine nkubwire oya reka tubyemeze tubye ngo ni bya bindi ngo nta mukiro byina nabi nta mukiro erega mujye mubimenya mumenye kuri sibyo ugize ngo azi kuririmba byemere cyangwa ubihakane azi kuririmba ntabyazi hanyuma ubu ngubu irandirimba so wejo ntago hari hicaye mu Riderman ndocheze genze ndimbati yarahari nande wundi nago bari bahari sa amafaranga se sa ni bari amafaranga kuki bemeye bakaza mu bintu bita mu muntu ku muntu utazi kuririmba se none se ntago yari yabaguriye akantu bari gukanga se erega reka nkubwire kano kanya Bruce Melody nago wamubwira ngo ngwino ujye muri video yanjye sibyo ninza n'amafaranga se mushyire mu mutume wa umuganirize kataza ari ukuganira gusa ahubwo kuganira gusa nge si niyumvica ukuntu umuntu w'umuhanzi umuhanzi yifata akabango kana kangarajwigira ajwigira kande wowe wamushoreye amafaranga nkurugi wowe ndashwingiye aha unyumvira no kuri ku Imana nge umva nkubwira singe ukubeshya none nikimenyimenye nge nkunda yago ntago nkubuza kumukunda ndamukunda nibyo akora none se ndabikubujije nge bareka nkubwire se njye ntago abonye kantu kuri internete titi ari gusaba imbabazi yawe urashize none yapa bari gushaka views ese biriya biranibiki ako ngewe reka nje mubwira sibyo tujye twumvikana buri ari ko nawe nzi ko turi inshuti kuwe kinkundo umuntu numwe ngewe reka ntago mwaka eh akunoze kugira ngewe n'uburyo akoramo ibiganiro bye ndabikunda ako kuririmba ntago hapi ntago anaga nkurura mukuri ngewe umva nkubwire yago ngena namubwiza ukuri yago noneho ngewe ngendi muri rebo ya etari aba bigina na oya umva reka nkubwire nuhoze nyihakana gashkwingi nyine banza umve nuko wari utangiye kuzaramo ibintu bya libo niyo mpamvu ambwako uyu uri muri kuru yiwe yitwa ngo iki turashize none yagopondati baba yagopondati ni izina rye continue none izina rye aba big energy aho sindi urimo aho mvuyemo none reka nkwereke sibyo wundi tujye tworoherana tuganire ku kintu sibyo umuntu ngubu reka nge mbaze nk'abantu sibyo kugira ngo wenda yaguye vuza amagambo atari meza sibyo sibyo urabyemera yavuze amagambo atari meza ariko nanone ntabwo ari ngombwa kugira ngo usange abantu bose bamwose ninde uri kuvuga hano niyago ninde uri hariya niyago yago ku buryo n'umwana w'imyaka 12 azi yago ariko igihari kiravuga ibyabaye kuri nuze kurayisha none byongeye ayisha abita amagweje kuki mwa wenda tubare sibyo simwahindutse amagweje simuri amagweje se muri amagweje ariko nabaza n'amagweje nta yazapfa bonye azashaka bo muri CTU nuko baraze bari abajya bashaka CTU mu barandika nushaka ujye kwiyandikisha akoye jewe no mbwire jewe mva nkubwire sibyo harya yagagira umugorera akundi gute ubundi nkundo umuntu simenye byiwe byose kandi ubundi umuntu ako ashaka kuba afite abagore benshi nyamara abanzi banjye jewe mbakurikirana hafi n'ubu ni cyo afite abagore benshi indese yago yagono nongo yahungiye mu buganda ariko kanaka tuvugisha uko ubundi yagiye ate yango nyine yavuze amagambo atari meza akoze amagambo yavuze ku gihe yaciye nyine nicyo nibaza mundu umuntu arinda avuga ngo kanaka ngo yaratorotse yagiye mu Bugande yanyuze ye kuki batamufashe yatorotse nde ntabwo tsangara nitemberere ahubwo twebe yagiye kwikorera ibiganiro byiwe n'abagande mbona sa buri munsi kunuze ya uploading ara uploading kandi akorana n'ibiganiro niyo muhamagaye kuri phone muravugana mugakorana n'ikiganiro aho bijya ndi by'abantu yakoye yagiye mu Bugande
Hawezi kushaka gusanga abantu turi gushaka kumwamamariraho. Nuko umwamamariraho nyine. Umva. Yagwa bari kukwamamariraho. Ibari kukuriraho hiti. Hakuwundi. Jewe hari ikibazo mafite. Gusa nyine wenda kuririmba byo nashaka azabireke ariko uburyo akoramo ibiganiro byo ndabikunda. Nanange ndabikunda. Nange se nakugiye ko cyangwa nanange ndabikunda kuririmba byo. Yapi. Akubona ariko mubwire. Buriya abantu bagira amagambo amwe yadanje. Tekereza kugira ngo umuntu yifate ngiriya avuga ngiriya channel ngo yaya go TV show. Ngo ntago ariya yagonga ahubwo ngo niyande ngo niya keremana noze shaho ngo na Norest mwana tekereza nayo kugira ngo umuntu yifate avuge gutyo niyo mpamvu naje gusanga burya yago bamwanga none se nikimenyimenye kugira wemere uriya mwana zigutegura arategura bimwe bya danje umuntu wifasha akaza gakubita content asi ngo pa ngo big energy iryo zina rikagenda rigafata kuburyo ubu ngubu ryamaze no kugira muri ribo uriya mwana ndamwemeya ahubwo yaza gushinga YouTube channel akahita big energy nayo ubu ngubu iba yazamute yageze kuri we hakumuje munyumvira vrema agashinga YouTube channel yitwa big energy umva nkubwire wa bo continue iyo YouTube sinari kuzigera nyiha subscribe yanje nta n'ikintu nakimwe nari kuzayikorera ukabyihorera subscribe yabonye kuri ya go TV show zose hari nimwe muhayeho ukabyihorera niyo ngiyo yawe ntacyo ari kuzamumarira oh no ki yanjye gira umumarora ayewe ngo umumaro umumaro wese sibye guhamba mukurikira nibyo kugira muzabona umuhera mutangira kumuvuga no kumusebya ibintu bidahwitse ziba nyoko ndagashkwingi bagikaritasi ngo nzibe mama ngewe ngo ziba nyoko nani soni ngewe ngo ziba nyoko coco gose gakubitwe n'inkuba